Reka mbasuze inshuti bakunze mudukurikira, reka kandi mbifuze kugubwa neza muri gahunda murimo zitandukanye. Bahaye ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ku ndwara y'umugongo. Kuribwa umugongo ni ikibazo kibasira abakuru n'abato. Ese wakwibaza ngo giterwa n'iki? Umugongo uravurwa ugakira, ni gute wawirinda? Nibyo tugiye kurebera hano uyu munsi. Kuribwa umugongo muri iki gihe byibasira abantu benshi bitewe n'ubuzima bw'iki gihe. Umubare munini cyane w'abakiri bato usanga bakora cyane, bakarya bicaye, bakagenda bicaye, muri make ubuzima bwabo bunini bukaba kwicara. Ibi bigabanya cyane imibereho myiza ndetse n'ubuzima bwiza muri rusange, bikaba byagira ingaruka zikomeye ku buzima. Ububabare buri muri byiciro bitandukanye, hari ubworoheje hakaba n'ubukomeye cyane. Bwibasira kandi abantu bose hatitawe ku myaka, cyane ababyibushye birengeje urugero, kimwe n'abahora bicaye, abanywa itabi n'abahora kuri stress ikabije. Inkuru nziza ariko ni uko ushobora gufata ibyemezo bikaba byakurinda kuribwa umugongo utiriwe ufata imiti. Gusa iyo byanze nibwo hitabazwa imiti. Ibimenyetso byo kuribwa umugongo bigenda bitandukana bitewe n'urwego ugezeho rw'uburwayi. Harimo kubabara imikaya, utabasha gutambuka neza cyangwa guhindukiza umugongo, ububabare bugenda bugaruka mu gice cy'umugongo, uburibwe bugenda bukagera mu matako n'amaguru. Kuribwa umugongo kenshi birakira hadakoreshejwe imiti mu gihe kingana n'ibyumweru 2. Iyo gishizwe kiribwa cyane ni ngombwa kugana kwa muganga. Rimwe na rimwe hari igihe kuribwa umugongo biba byerekana ubundi burwayi bukomeye. Nubona buherekejwe na bimwe muri ibi bimenyetso uzihutire kugana kwa muganga. Bimwe mu bimenyetso harimo ibiherekejwe n'umuriro, kumva noneho utakibasha kunyeganyeza umugongo, kumva ufite ikibazo mu ruhago cyangwa se mu mara yawe havugamo ibintu. Niba wumva bukabije ndetse ntibunashire kabone n'ubwo waba waruhutse cyane, bukomeza bukagera mu maguru cyangwa mu kuguru kumwe, cyane niwumva burenze mu mavi. Nubona uri gutakaza ibiro ku buryo bugaragara, niwumva ucika intege cyane cyangwa ukagira ibinya mu kuguru kumwe cyangwa yombi. Mu gihe ubonye ibimenyetso ugomba kugana kwa muganga byihutirwa. Mu gihe utangiye kuribwa umugongo bwa mbere, ufite cyangwa urengeje imyaka 50, cyangwa igihe unywa inzoga nyinshi, ukoresha imiti myinshi nabi, ukoresha imiti yongera imbaraga, ukeka cyangwa mu muryango hari urwaye kanseri ndetse n'indwara yo kuvunguka kw'amagufa ya osteoporosis. Wakibaza ngo ni iki gitera kuribwa umugongo? Kuribwa umugongo bishobora guterwa no kwicara nabi, kuryama nabi, kugwa cyangwa se guterura ibintu biremereye. Uburibwe bumara igihe kitarengeje iminsi 40 buba ari uburibwe bworoheje. Uburibwe bugejeje ku mezi 3 buba bwabaye uburibwe bukomeye, ugomba kugana kwa muganga. Uburibwe bwinshi bworoheje buturuka mu mikaya mito cyangwa ligaments zizwi nka strains. Iyi mikaya mito cyane y'umugongo ibabara byoroheje mu gihe wicaye nabi, wayikoresheje cyane cyangwa se guterura ibiremereye. Hari igihe kuribwa umugongo bishobora kuza gutyo nta n'impamvu ukeka ibiteye. Aha ni ngombwa kugana kwa muganga kuko bagukorera ibizamini bakareba ikibitera. Uburibwe bukabije bushobora kwerekana izindi ndwara zikomeye, zimwe mu zo twavuga kubyimbagana cyangwa se gucika kwa disike z'umugongo, indwara yo kuvunguka kw'amagufwa, arthritis, trauma, urutirigongo rwihinnye cyangwa se ruteye nabi, infections zimwe na zimwe. Wakibaza ngo ni iki ngomba gukora, ni iki ngomba gukurikiza mu kugira ngo nirinde kuribwa umugongo? Kumenya icyaguteye umugongo ukawirinda nibwo buryo bwa mbere bwo kwirinda ko bwakomeza cyangwa se bwazagaruka. Nubwo abantu bose guhera ku bana bashobora kurwara umugongo, hari ibintu bimwe na bimwe bigushyira mu kaga ko kurwara cyane. Ibyo twavuga ni imyaka. Uko ugenda ukura niho kuribwa umugongo bigenda biza, guhera ku myaka 30 na 40 gutyo gukomeza mu yindi myaka. Ikindi, kunywa itabi ibituma umubiri utageza neza intungamubiri muri disike z'umugongo. Hari n'indwara zimwe na zimwe z'amagufwa nka arthritis na kanseri zishobora gutera ububabare, ndetse n'ibiro birengeje urugero. Kugira ibiro biremereye umubiri bishyira mu kaga umubiri, cyane ku gice cy'umugongo. Kudakora siporo, imikaya idafite imbaraga cyangwa idakoreshwa ishobora gutera umugongo kuribwa. Harimo no guterura ibintu nabi. Gukoresha umugongo mu cyimbo cyo gukoresha amaguru bitera kubabara umugongo.
hari no kugira ibibazo by'imitekerereze. Abantu bagira ikibazo cyo kwiheba no kwigunga baba bafite ibyago biri hejuru byo kuribwa umugongo. Bimwe mu byo wakora ngo wirinde indwara y'umugongo. Ku bakoresha mudasobwa si byiza kwandika washyize mudasobwa ku bibero wahitamishije umugongo, bigira ingaruka zikomeye ku mugongo. Ni byiza kwicara umugongo ufashe ku ntebe neza kandi ibirenge bifashe ku isima cyangwa hasi umuntu atitendetse. Kunywa amazi menshi bifasha ubwonko gukora neza. Kunywa amazi ni ikintu umuntu wese ashobora kwitaho atagombereye kurwara. Mu gihe uri mu bwogero douche, ku badafite amazi aturuka hejuru ni byiza gushaka icyo uterekaho ibase kugira ngo wirinde kunama wunamuka buri kanya kuko byakurira kurwara indwara y'umugongo. Kwirinda kwitabira telefone hagati y'ugutwi n'urutugu kuko umuntu aba yihengetse. Ku bagore batwite cyangwa ababyaye ni ngombwa kureba umuganga wabigenewe kugira ngo abereke siporo bagomba gukora kugira ngo zikomeze gufata amagufwa yabo. Kwirinda guterura cyangwa kwikorera ibintu biremereye kurusha ibiro. Gukora imyitozo ngororamubiri byibuze inshuro 3 mu cyumweru zikaba ari zo nkeya, ndetse no kwiga imyitozo wakora mu gihe ukoresha mudasobwa igihe kirekire. Indwara y'umugongo iravurwa igakira iyo uyirwaye yivujwe hakiri kare, gusa kwirinda biruta kwivuza kuko iyo utakuye ubumuga utakaza igihe ukadindira mu iterambere. Reka mbashimire mwese twabanye muri kino kiganiro, nkomeza kubifuza kumera neza aho muri hose, mwirinda indwara y'umugongo ndetse mwirinda gukora muri bimwe mu byo twari byano hejuru byayigukururira, ugakomeza kwigengesera mu byo ukora byose. Kandi mumeze kubashishikariza gukora subscribe kuri iyi channel, mukande like, share ndetse na comment kugira ngo mujye mukomeza gukurikira ibikorwa byacu bya buri munsi. Bye bye.